Dutsinzwe na Mukura, njyewe ndabishinja FERWAFA. Ni gute ishyiraho umusifuzi ikamukuraho match itangiye, iya mbere, ya kabiri, ya gatatu? Uyu musifuzi Murindangabo Moyize yatwibye kuri APR penaliti Yuswane yakoze, nta muntu utarayibonye. Abareba twatashye tubabaye, turaceceka. Ni gute bamugarura? FERWAFA, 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 ibi bintu mukora muzabyicuza. Ese uno musifuzi yigeze abiba? Ngo iki? Kuri uno mukino yigeze abiba? Rimwe se, kabiri se, gatatu se? N'iriya penaliti atanze yikuraga mu isoni z'ibyo yakoze, uri kumva? Ni ukuvuga ngo rero FERWAFA ntigumane amakipe yayo ifite, ikuremo Rayon Sports. Ni amanota 3 mutakaje ku ruhande rw'ikipe ya Rayon Sports, ariko nanone muracyarimo. Turacyayoboye, turi abambere, turi abambere, turi abambere, n'igikombe tuzagitwara. Ariko ntabwo nishimye, waburetse, ntabwo nishimye. Kubera iki? Impamvu tuhanganye n'ibintu byinshi duhanganye, ntabwo ari amakipe gusa, hari ibindi bintu byinshi duhanganye. Duhanganye n'ubuyobozi, duhanganye na FERWAFA, duhanganye n'abasifuzi, duhanganye n'amakipe. Gusa igikombe tuzagitwara kubera Imana. Banyita Fatuma guturuka i Muhanga. Nanjye ni Enoke. Urakoze cyane, urakoze. Turacyayoboye, turababaye nk'abafana ba Rayon Sports, turaba mbere, uri kumva? I Kigali aho bita Ibatsinda. Mu by'ukuri ino nsinzwe ya Mukura ntabwo nari nyiteguye, ndanababaye cyane. Ariko mu by'ukuri wenda navuga ngo ni imvura, ariko ikibuga kigira ibyacyo. Kwishimira bya mugenzi wanjye yabanjirije, amarangamutima na buri wese, ntabwo wahisha amarangamutima yawe. Ahubwo ikiriho, turebe iri mu kibuga. Tumaze gusoza, turatsinzwe 2-1. APR iyo dutsinda twari kuba tuyirusha 5. Ejo izakina n'Amagaju, wenda nitsinda hazaba hasigayemo 3. Ariko mu by'ukuri bitaraba ejo ntabwo wabibara. Ejo nayo bishobora gutsindwa. Kuva mu cyaba nayo izatsindwa se? Birashoboka cyane. Nanjye icyizere navanye i Kigali, nari nzi ko turi butsinde pe, nuko Ejo izaba hari? Ejo genda hari, nubwo nazanye n'umukobwa wanjye, genda afashe icyumba kugeza ejo. Dore ni umukobwa wanjye. Ejo tuzareba match ya APR. Bibaye byiza nk'uko ubu ngubu bibaye, ya 5 yagumamo, ariko nubwo hasigaramo 3, bro. Birakomeye cyane kubona. 3 ntabwo ari menshi, 3 ntabwo ari menshi. Kandi tuzi ko Amagaju akomeye, Amagaju akomeye kandi ajya atsinda APR, ajya atsinda APR. Nayo yitonde gake cyane, ejo ushobora gutsinda. Ushimiye cyane. Meze neza. Uri kwidoga, byagenze gute? Uzi impamvu nidoga? Ubu wowe ko waje mu kazi, ugeze uzana amarangamutima? Wapi. Ndabizi ko ufana Rayon. Ninde wese, eh? Njya nkubona no kuri TikTok uburana n'uriya mukobwa wa APR, ndabizi. None se byagenze gute ko mbona utishimye? Uzi impamvu se? Ntabwo umuntu uzana amarangamutima mu kazi. Ninde wazanye amarangamutima sasa? Umukobwa RBA yazanye mu kazi afite amarangamutima. Uwuhe? Uriya ubona hariya, sinzi uko yitwa. Byagenze gute? Ni ngute Mukura itsinda? Nimba waje mu kazi, uba waje mu kazi. Ikipe ufana ntabwo wagakwiye kugaragaza ko uyifana, ukajya ibicu kandi uri mu kazi. Mukura yatsinze araguruka. Araguruka kandi ari mu kazi. Ni ibisanzwe, ni uburenganzira Oya, bwe. kandi ari mu kazi. Uriya ntabwo ari umunyamakuru re. Oya, wowe iki? Kandi afite mikoro za RBA, afite mikoro. Yego, ntabwo ari umunyamakuru. Gute yagiye imbere atari umunyamakuru, afite mikoro RBA? Kuki yageze hariya se? Yageze hariya nyine afite mikoro za RBA. Ubwo ni umunyamakuru wa RBA, ni umukozi wabo kuko azifite. Ese kuba yasimbuka ari cyo kintu? Oya, agomba gukurikiza akazi kamuzanye, yenda akaguruka nyuma. Ushobora kwishima mu mutima ariko ntubigaragaza abantu bose, sibyo? None se reka nkubaze, umva nkurabure bro, Ruvuyanga saherekeze APR ahantu hose, wari bwabona azana amarangamutima mu kazi? Ikintu cyose cyaba yarakivuga, ikibi, icyiza arakivuga. Bigani uramwemera kubi, narya imboga, ikintu cyose avugiraho, ikintu cyose Rigani avuze nyemera kubi. Umuntu, undi muntu Byabereye hano nta kimwe muri wari bwabone nidazana amarangamutima mu kazi? Ushimire cyane. Murakoze. Umukobwa mwiza. Yes.